ifite imbaraga, ifite n'ubushobozi bwo kubikora. Turayishimiye. Haleluya. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo kunesha kuzanwa no kwihangana. Haleluya. Kunesha kuzanwa no kwihangana. Kenshi tujya tunezezwa n'uko Imana ivugana natwe, tujya tunezezwa n'uko Imana iduha amasezerano, bikaturyohera, kubyumva bikaturyohera, tukumva Imana yakomeza kuvuga. Haleluya. Ariko Imana gutanga amasezerano, hari inzira igomba kunyuramo kugira ngo ya masezerano azagerweho, icyo Imana yavuze kizasohore ku buzima bwawe. Yesu nashimye. Aho rero niho bijya bidusaba kwihangana. Hanyuma twakwihangana, twabihagararamo neza, bikatuzanira kunesha, cyangwa bikatubyarira kunesha, cyangwa bikatwinjiza ku musozo w'amasezerano y'Imana. Icyo Imana yavuganye natwe. Abantu rero kenshi iyo nzira ntabwo dukunda kuyinyuramo, ntabwo dukunda igihe cyo gutegereza, ntabwo dukunda rwa rugendo rudukura igihe Imana yavuze n'igihe cyo gushyikira ibyo Imana yavuganye natwe. Aho niho tujya tugorerwa, tukananirwa, benshi abantu bakabivamo, abantu bakagambura mu makuba, abantu bakihakana Imana, abantu bagahemukira Imana, abantu bakabivamo, abantu bagashaka kwikiriza. Yesu nashimye. Amen. Yakobo aravuga ngo n'ibyishimo nimugubwe itungo ntibibagerageze, niba biturutse ku Mana, bibatera umunezero, bibatera ibyishimo, bibatera guhimbaza Imana, aho kurira, aho kuganya, ahubwo mujye mubyishimira, kuko niba Imana ihisemo kugerageza kwizera kwayo, nuko hari kibategurira byiza. Yesu nashimye. Kuko kwizera kwacu twizeye Imana kuragerageza. Haleluya. Haleluya. Ntabwo ari amagambo, ntabwo ari ibintu by'amagambo gusa byo kuvuga, niba twarizeye Imana, yaba ari Imana igitugerageza, yaba ari isi iratugerageza.